DJ Tawafumu w'Imana yahaye. tawafumu w'Imana tawafumu w'Imana yahaye umugisha. Tawafumu w'Imana itafunye. Tawafumu w'Imana yahaye. tawafumu w'Imana tawafumu w'Imana yahaye umugisha. Imana yawo igira ibambe irindi isezerano bajya guhaguruka bavuganye nayo yarirahiriye. Mana ikeneye ko tugira ishaka, Mana ikeneye ko tuyirwanira ishaka. Mana irashaka ko udashigikira ingozi z'ibibi. Haguruka mu gihe cyawe. Imana ikeneye abahaguruka batabajije abandi. Twebwe ntabwo tubaho nk'uko abanzi bacu bashaka, ahubwo tubaho nk'uko Imana yacu ishaka. Byo kutuvuma byo byari bihari. Zaburi nshya. Nitwa Vestine Nyirapasika, ndi umubyeyi ufite umugabo n'abana 4. Barizwa muri ADPR, ariko icyo si cyo nirata, igikuru nuko Yesu yanyemeye. Hanyuma ndanezerewe kuboneka mw'iri teraniro ry'abera. Imana ishimwe. Munyemerere turambure Bibiliya zacu. Tuganire ijambo ry'Imana. Turasanga mu gitabo cya 4 cya Mose cyitwa Kubara. Igitabo cya 4 cya Mose cyitwa Kubara. Turasoma ibice 25 umurongo wa 6. Kubara ibice 25 umurongo ni uwa 6. Dusome mu izina rya Yesu. Ari ijambo rivuze ngo umwe mu Bisiraheli arazazanira bene wabo umumediyani kazi mu maso ya Mose no mu iteraniro ry'Abisiraheli. Umwe mu Bisiraheli arazazanira bene wabo umumediyani kazi mu maso ya Mose no mu iteraniro ry'Abisiraheli baririra ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. 7. Feniyasi mwene Eliyezeri wa Aroni umutambyi abibonye ahaguruka hagati mu iteraniro yenda icumu. 8. Akurikira uwo Mwisiraheli mu ihema abahinguranya bombi. Uwo Mwisiraheli n'uwo mugore rimufata ku nda ye, mugiga ishira ubwo mu Bisiraheli. 9. Abishwe na mugigiyo bari inzovu 2 n'ibihumbi 4. 10. Uwiteka abwira Mose ati, Feniyasi mwene Eliyezeri wa Aroni umutambyi atumye uburakari bwanjye buva ku Bisiraheli, kuko yafuye ifuhe ryanjye muri bo, agatuma narimbuza Abisiraheli iryo fuhe ryanjye. 12. None vuga uti, dore muhaye isezerano ryanjye ry'amahoro. 13. Rizamubera hamwe n'urubyaro rwe isezerano ry'ubutambyi buhoraho, kuko yarwaniye Imana y'ishaka agahongera Abisiraheli. Imana ishimwe. Dusubire kuri uyu murongo wa 13. Haravuze ngo rizamubera hamwe n'urubyaro rwe isezerano ry'ubutambyi buhoraho, kuko yarwaniye Imana y'ishaka agahongera Abisiraheli. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Shima Imana yandinze mu rugendo, mfite intasho z'ahantu henshi hatandukanye. Aho nateraniye ni ku mudugudu aho mbarizwa. Nababwiye ko mfite iteraniro hano, bambwiye ngo ningera hano mbasuhuze. Mfite umugabo nawe azi ko naje hano, yambwiye ngo mbasuhuze. Mwakire izo ntasho. Mbazaniye ijambo kubera ko maze iminsi mfite ubutumire bwanyu. Nafashe umwanya wo gusenga, mbwira Imana ngo Mana
mbibyo njyana. Hanyuma rero iri ni ijambo Imana yampaye rifite insanganyamatsiko igira iti kugira ishaka mu murimo w'Imana, Imana ikagushigikira. Kanongere ngasubiremo. Iri jambo rifite insanganyamatsiko igira iti kugira ishaka mu murimo w'Imana, maze Imana ikagushigikira. Imana ishimwe. Izi ni inkuru z'Abisiraheli. Abisiraheli bari muri Egiputa. Ni inkuru ndende ntashaka kwinjiramo. Muribuka ko Imana hagurukije Mose iramubwira ngo numvise kuniha, numva no gutaka, manuwe no kuruhura Abisiraheli kugira ngo mbajyane mu gihugu cy'amata n'ubuki. Imana ibwira Mose amata, imubwira n'ubuki. Hanyuma Mose nawe araza avuga nk'uko Imana yavuze, abwira Abisiraheli ati murekeraho kurira, mureke no gutaka, ivuga bikaba yategeka bigakomera, yumvise kuniha kwanyu. Abisiraheli bati ubwo yabyumvise ihabwa icubahiro. Mose arababwira ngo yibutse isezerano yagiranye na sogokuruza Aburahamu, none ibakuye muri iki gihugu ibajyanye mu gihugu cy'amata n'ubuki. Abisiraheli bumva amata, bumva n'ubuki, babwira Mose ngo nta wakwanga kugenda. Barahaguruka, ariko Imana ibahisha amahanga ane, ibahisha inyanja, ibahisha Yorodani, ibahisha Yeriko. Ndagira ngo mbabwire ko iyi Mana ntabwo ivuga byose ariko ikora byose. Murayumvise? Ntabwo ivuga byose ariko ikora byose. Hari n'ibyo ikora kandi itarabivuze. Abisiraheli barahaguruka ngo bagere imbere gatoya. Inyuma bari basize Abanyegiputa bari gushingura. Bati ni ukubera Imana yari yarabivuze ngo bagere ku nyanja, bati kwa Jina na Yesu. Iyi nyanja kitari mu by'Imana yavuze, mo iyi kutayivuze. Mose ati nanjye ntabwo yayimbwiye. None se biragenda bite? Bati ikibazo si iyi nyanja. Mose ati ikibazo si iyi nyanja, igikuru ni Imana itegeka inyanja. Bati ubwo biragenda bite? Mose ati twahagurukanye nayo. Iyo wahagurukanye nayo yitambika imbere y'ikigeragezo, ugatambuka wemye, ibikuri imbere si ikibazo, igikuru ni Imana mwahagurukanye. Upfa kuba uri kumwe nayo. Mose aragiye arayibaza, iramubwira ngo ni igiki kiguteye kuntakira? Imana rero nayo ibazaga ibyizi nka mwarimu. Bwira Mose ati ni igiki? Mose ati yo ntabwo uri kubona iriya nyanja? Imana iti ari inyanja n'amaboko yanjye igikomeye ni ikihe? Mose ati amaboko yawe arakomeye. Ibyo yakoze kwa Farawo ndabizi, amaboko yawe arakomeye. Imana iti genda urambura inkoni hejuru y'inyanja. Mose aragiye arambuye inkoni, Imana yohereza umwuka wo mu mazuru, inyanja icikamo kabiri, Abisiraheli barambuka. Bageze imbere gato bahuye n'amazi y'Imara. Aya mazi y'Imara nayo yararuraga. Hanyuma babwira Mose bati biragenda bite? Mose abajije Imana, Imana iramubwira iti iki giti ujugunye mu mazi, amazi araryoha baranywa. Baravuga bati si ubwa mbere yiyerekana, Imana ishoboye byose. Ntabwo ndavuga amahanga ane barwanye nayo ko dufite umwanya muto, ndashaka kugera ahantu nasomye. Hanyuma rero bageze mu kibaya cy'Imowabu, bari bitegeye igihugu cy'Imowabu. Iki gihugu cyari kiyobowe n'umugabo witwa Baraki. Uyu Baraki ngo yari yarumvise inkuru, yari yarumvise gukora kw'Imana y'Abisiraheli, yari yarumvise buryo ki Abisiraheli igihugu banyuzemo Imana igihindura amatongo, yari yarumvise buryo ki abanzi b'Abisiraheli iyo babitambitse Imana ibica ntawe ibajije, ngo aterwe ubwoba nuko bari mu kibaya, yigira inama yo kubima inzira. Hagati Abisiraheli ndabazi igihugu banyuzemo
gihinduka umwirare. Nkwiye kubakumira nkabima inzira bataragera mu gihugu. Ariko reka nkubwire, Satani nubwo yatwima inzira, Imana yaduhagurukije itanga inzira. Satani ararwana ariko ntabwo ari umuneshi. Satani azi kwitambika ariko kunesha gufitwe n'ivuga bikaba yategeka bigakomera. Ntabwo uzahera aho Satani yavuze kuzahera, uzagera aho Imana yavuze kuzagera. Abantu nka batatu banyumvise batere haleluya. Ntabwo uzahera aho Satani yavuze kuzahera, ahubwo uzagera aho Imana yavuze kuzagera. Ngo yigira inama yo kubabuza inzira kugira ngo bahere mu kibaya. Yisuzumye asanga nta mbaraga afite zatuma ashobora kuzitira Abisiraheli, kuko yari azi ko Imana iri muri bo imurusha amaboko. Hanyuma rero avuga ati nge nta mbaraga, ariko hari umugabo nzi wapfa kugerageza witwa Baramu. Abamutumyeho arambwira ati Bara, uri kureba mu kibaya? Baramu ati ndi kuhareba. Uri kubona iki? Baramu ati ndi kubona Abisiraheli. Ndashaka kugira ngo dukine diru, ndashaka ko bahera hariya. Baramu ati ubwo turakoresha iki? Baraka ati nyine nawe uragerageza ubavume, ese ntusanzwe uri umuhanga mu kuvuma? Baramu ati ndagerageza ariko bariya bo. Baraka ati iyo uvumye inka kwipfa wavuma ibishimbo bikuma, bariya bakunanira. Baramubwira ati inka ni inka ariko buriya ni ubwoko butavumika. Baraka ati niko ko yarutse kuvuma ibishimbo bikuma, bariya ntabwo washobora kubavuma. Baramu ati ibishimbo ni ibishimbo kuko ntibizabona ubugingo, ariko bariya bavuzweho n'ivuga bikaba, bavuzweho n'ishobora byose. Baramu ngo bari bamuzi nk'umuhanga, dore ngo ko yari umuhanga mu kuvuma, ariko nubwo ari umuhanga, ni umuhanga ku bataravuzweho n'Imana. Nubwo ari umuhanga agerageza kuba Imana itavuzeho, ab'Imana yavuzeho ntabwo tuvumika. Ibyo kutuvuma birahari, ariko ndashimira Imana itworosa bigafata ubusa. Twebwe ntabwo tubaho nk'uko abanzi bacu bashaka, ahubwo tubaho nk'uko Imana yacu ishaka. Byo kutuvuma byo byari bihari. Ibuka inzobo bari baracukuye, toizina halonten desimenta izoneta gresini hons efakelais. Reka kugira ubwoba, byamusinzire. Bwira Imana ngo ubwo nkunda ndamahoro. Bwira Imana ngo ubwo nkunda ndamahoro. Abangira mu bapfumu nibajeyo, abatanga ibiguzi nibabitange, abangambanira nibagambane, ariko ubwo Umwami Yesu nkunda ndamahoro. Abanyamugisha bariya ntabwo bavumika, bahawe umugisha n'Imana ntabwo bavumika. Usabase Bayali, ayiwe usabase Bayali, Topiske saiglonita fokes. Tawavumu w'Imana itavumye, tawavumu w'Imana yahaye umugisha. tawavumu w'Imana Mwamba amashimwe kabyaramwe. Tawavumu w'Imana yahaye Rokorewe tawavumu w'Imana itavumye, tawavumu w'Imana yahaye umugisha. tawavumu w'Imana DJ tawavumu w'Imana yahaye tawavumu w'Imana itavu, tawavumu w'Imana yahaye umugisha. tawavumu w'Imana itavumye, tawavumu w'Imana Tawavumu w'Imana itavumye, tawavumu w'Imana
birahari. Abarara amajoro ngo tutabyara barahari. Abafata amafoto yacu bakayatongera barahari, ariko ntawavuma Imana itavumye. Hallelujah. Hallelujah. Baramabwira Baraka, tumva rero bariya kubavuma sinabishobora. Baraka atariko wakwihangana ko herutse kuvuma ihene ikabyara igipfizi, ejo bundi kwavumye ibirayi bikazamo kirabiranya, wakwihangana ukavuma. Barama tumva rero ndagerageza, ariko bariya bo ntabwo bavumika. Baraki abwira Barama ati ndiyemeza guha insimbura mu byizi kabiri, ndaguha indagu, ariko unyemerere ubamvumire. Barama tumva rero reka nkubwire, ufite imfizi? Baraka ati ndazifite. Barama ati noneho rero shaka imfizi 7 tuje ku gasozi turebe ko twaje gutambira Imana yabi bitambo, ahari bava imbere turebe ko turabavuma bikemera. Baraka ati imfizi ndazifite. Ngo bafata imfizi 7 barazamuka bajya ku gasozi. Bageze ku gasozi Barama agiye kubavuma, imfizi amaze kuzica, wo muri kumwe mumbwire ngo zingabo zapfuye twe tukabaho. Ngo agiye kubavuma, Imana avuga iti ngiye kugukosora. Agiye kubavuma, Imana ikora ku rurimi rwe iraruhindura, aratangira ati navuma nte ab'Imana itavumye, narakarira nte abitarakarariye, icamba ngapfa ngabo dori abanya mugisha. Baraka ati niko bara wanyweye kamboca? Barama ati nta na surudu wiri mperuka. Rose twari tuvuganye ngo iki? Barama ati nakubwiye ko Imana iri muri bo iturusha amaboko, imbabazi zayo ziruta ibitambo. Murekeraho. Barama ati nakubwiye ko Imana yawo igira ibame, irindi isezerano, bajya guhaguruka bavuganye nayo yarirahiriye. Baraka bararakaye. Hawa ati none bigende bite? Barama tumva uretse kurakara shaka izindi mfizi 7. Ubwo zibaye 10 na zingahe? Abazi imibare mumfashe mwuka byaramwe. Zibaye 10 na zingahe? Ngo baje ku kandi gasozi bamaze gutamba, Barama arabitegera agiye kubavuma. Imana irongera ihindura ururimi, aratangira ngo Imana si umuntu ngo ibeshe, si n'umwana w'umuntu ngo yishuze, ibyo yavuze no kubikora izabikora. Baraka ati niko bara aka kanyunyweye Primus. Barama ati nukuri nta n'umusururu mperuka. Ibyo twemeranyije kutari kubikora. Barama ati nakubwiye ko iri muri bo indusha amaboko, iri muri twebwe ije bitubwira n'imirimo myiza igenda ikora, abayivugana bibayibeshera, nimubagira inama barekeraho. Yesu ashimwe. Ariko muracafashwa. Nanjye narimba kumbuye mperuka mutari mu rusengero rwanyu, muri mu rusengero rwanyu, kandi ubanza ndi mu bahanuzi baruhanuye.
ntabihanuye Imana ishimwe. Ariko mbonye buri wese wicaye mu iri teraniro ari kwandikira Imana. Ngiye kubona mbona marayika araje ari gutera vi. Imana irambwira ngo izanywe no gusubiza ibyifuzo by'umuntu wese warindiriye mu nzu y'Imana. Niba hari ikintu cyiza Imana ikoze kinejeje, mbonye buri wese ari guhabwa umutaka. Imana irambwira ngo ibyago bije irinze umuntu ku giti cye. Tanze uburinzi butari ivangamutungo. N'ubw'umuntu ku giti cye. Minota 30 irarangiye. Muracafashwa? Baraka ati niko bara. Aka kanya uvuye kunywa kamboca. Barama ati bati nta nubwo nanyweye n'umusururu. Ahubwo iri muri bo igihagarara kwikundahiro yarahiye. Baraka ati none ubwo bigende bite? Barama ati buretse kongera kurakara wehoza n'izindi mfizi 7 zibaye 20 na zingahe ngo baja ku kandi gasozi. Barangije gutamba Barama hagarara hakurya agiye kubavuma. Imana iravuga iti none ngiye kukwereka ko ndi Imana. Ngo yaraje mukora ku maso. Barama aratangira ati ndamureba ariko subu ndamwitegereza ntabwo ari bugufi. Mbonye mu Bisiraheli harimwo intare. Haleluya. N'ubwoko butura ubwawo muri bwo harimwo intare ibunditse. Amina amina. Aramubwira ngo ntabwo bazatuza batari amahanga bari imbere. Baraka ati ngo iki? Barama ati ntabwo bazatuza batari amahanga bari imbere. Baraka ati none nanje bazanja. Barama ati bazakumenagura. Baraka umujinya uramwica ararakara anyurukwe. Baramu nawe anyurukwe. Baramu ngo agere hepfo. Baraka ageze hakurya. Baramu yibuka ibihembo. Baramu yibuka ibihembo Baraki yamwemereye. Yibuka ukuntu yirije umunsi ashaka kuvuma Abisiraheli ntabishobore. Arangije ngo aribuka. Yibuka ko hari ibintu Imana yabo yanga. Araza ari kwiruka abwira Baraka ati buretse kurakara uzi impamvu twiriwe turi kubavuma ntibavumike? Baraka ati niki? Barama ati buriya Abisiraheli Imana yabo hari ibintu yababujije. Bivuze ngo bibeshe bakabikora yabava imbere. Ushaka kubavuma wese akabavuma. Murokore niba ushaka kurama, niba ushaka kuba agrove mu mugambi w'Imana, irinde iby'Imana yakubujije. Buriya hari ibintu bibiri bitera Imana kurinda umuntu. Icyambere nico wakoze nico uzakora. Kandi icy'Imana yakubujije desine kopika isonene. Iyo uhangaye ukagikora ibyo ari byaragutinye biragutinyuka. Buriya icy'Imana yakubwiye kirindwa n'Imana yakubujije. Muranyumvise? Kangasubiremo. Icy'Imana yakubwiye kirindwa n'Imana yakubujije. Baramu araza abwira Baraka buriya Abisiraheli batandukanye n'andi mahanga. Bajya guhaguruka hari ibintu Imana yababujije kugira ngo izabane nabo. Icyambere yababujije kwivanga n'andi mahanga. Icya kabiri yababujije gusambana. Icya gatatu yababujije kunywa inzoga. Icya kane yababwiye ko batakwiye kugira izindi mana mu maso ya Barama ati none bigende. Baraka ati none bigende bite? Barama ati nta bakobwa ufite babamo wabo kazi bamenyereye gusambana gutegura inzoga tuzitereka imbere
abisiraheli basinde ubundi basambane n'abakobwa b'Abamowabu, nibamara gutinyuka gukora iby'Imana yababujije, Imana ubwayo irabiyicira, twebwe tutagize ico tubatwara. Baraka ati ibyo ndabishoboye, abakobwa bambara ubusa ndabafite, inzoga ndazifite, nshoboye guterekera ibigirwamana. Tega amatwi unyumve, hari ukuntu abakobwa b'Abisiraheli bambaraga, hari n'ukuntu Abamowabukazi bambaraga. Abisiraheli barambaraga bakikwiza, Abamowabu bambaraga ubusa. Hanyuma Baraki ategura abakobwa b'Abamowabu, abatereka hariya abambika ubusa, ategura ibigirwamana, arangije ashaka inzoga. Abasore b'Abisiraheli babwira Mose bati, Mo, nibyo koko Imana yadukuye muri Egiputa, ariko aba bakobwa ntiturabihanganira. Ngo bibagirwa isezerano, batangira kugirana ubushuti n'Abamowabu, barasambana, banywa inzoga, bakikubita imbere y'ibigirwamana. Imana ubwayo irababara. Ico Imana yakubujije iyo ugikoze cyihutisha ibyago. Ngeze ahantu haryoshe, tugiye gusenga. Hanyuma Imana ubwayo yarababaye, irangije ngo yizanira Mugiga. Mugiga irabica, itegeka Mose ngo nabwire abatwara nabo ubwabo abakoze ibyaha babiyicire. Abisiraheli ngo barapfa, Mugiga irabica. Hafi inzovu 2 n'ibihumbi 4. Abarokotse bagira ubwoba bwo kwicara mu ihema, ahubwo ngo bicara ku muryango w'ihema bari kurira, bari kwibuka buryo kibarenze ku isezerano, bakayobaka ibigirwamana, bari kwibuka buryo ki Imana yagiye bakorera ibitangaza, bo bakaba bayihembye gusubira inyuma. Igihe ngo bari kwikurira, buri wese ari kwibaza, ari gusubiza amaso inyuma. Hanyuma ngo haboneka umukobwa w'Umumediyanikazi witwa Kosi. Araza asanga Abisiraheli ngo bari kurira, aravuga ati nubwo mwarira ntabwo mwari mwashira, gahunda yacu ni ukubamara. Ngo abatambuka imbere yambaye ubusa bari kurira, buri wese ari kwa ngo Mana mbabarira. Uwo mukobwa ngo aratambuka, Bibiliya ivuga ngo uwo mukobwa yitwa Kosi. Igihe atambutse haboneka umusore w'Umwisiraheli warangaye witwa Zimurinda. Abonye uwo Mumediyani, kwihangana biramunanira, ahaguruka mu bandi, akurikira wa Mumediyanikazi ngo amufata ukuboko, amwinjiza mu ihema. Tega amatwi wumve. Arahangara, amwinjiza mu ihema. Abandi batinye kwinjira mu ihema, warahangara, afata uwo mukobwa amwinjiza mu ihema. Aho abandi batinye, waragenda hakorera ibyaha. Aho abandi bubashe, waragenda hakorera ibyaha. Murokore uzirinde gukorera ibyaha mu ihema, uzirinde gukora Imana mu jisho. Ngo aragenda amwinjiza mu ihema, ariko uko ari kumwinjiza mu ihema, ngo hari umusore w'Umwisiraheli witwa Feniyasi wari wabaye maso. Feniyasi wari wahaye agaciro iby'Imana yabakoreye, ngo arabacunga, abona binjiye mu ihema. Feniyasi ishaka riramufata. Imana ikeneye ko tugira ishaka, Imana ikeneye ko tuyirwanira ishaka. Imana irashaka kudashigikira ingozi z'ibibi. Haguruka mu gihe cyawe. Imana ikeneye abahaguruka batabajije abandi. Imana ishaka abagwanira Imana ishaka ntawe barebyeho. Haguruka mu gihe cyawe urwanira Imana ishaka. Feniyasi ngo abakurikira mu ihema, atora icumu. Munyemerere tugiye gusenga. Atora icumu ngo abakurikira mu ihema, asanga bararyana. Twifurije kuba Feniyasi. Tuzigere ureberera amakosa ari gukorerwa mu nzu y'Imana. Tuzigere ushigikira umunyabyaha.
tuzigere uha amaboko umunyabyaha. Feniyasi ngo arabakurikira asanga bararya. Feniyasi yibuka aho Imana yamukuye, aha agaciro uko Imana yabagiriye neza. Feniyasi ngo arabakurikira, arangije azamura icumu, ishaka riri kumurya mu nda ararizamura, arangije ngo ararimanura n'umujinya, arikubita uwo musore Simurini, ngo riramanuka rirenga Kosibu, ngo rifata n'ubutaka. Ako kanya Imana igifata ijambo. Ntabwo munyumvise di? Ako kanya Imana ifata ijambo. Imana yari yaracecetse, ariko ibonye Feniyasi ishaka rwaye, ngo ihita ifata ijambo, iravuga ngo mo Feniyasi sinamukurira mwaho, andwaniye ishaka, atumye ntarimbuza Abisiraheli mugiga. Kubw'ibyo mugiga zanjye ndazijanye. Iyo urwaniye Imana ishaka, Imana yirukana ibyago. Iyo urwaniye Imana ishaka, igihugu kigira amahoro. Imana ikeneye abantu bahaguruka ntibarebere. Imana ikeneye abantu babwiza abantu ukuri. Imana ikeneye abantu biyumva mu ishaka. Feniyasi ngo Imana ihita ibwira Mose ngo mo mbonye umugabo umaze umubabaro, atumye mugiga zanjye nzijana. Kandi si ibyo gusa, sindamukurira mwaho, muhaye n'isezerano. Icambere muhaye isezerano ry'amahoro, kandi rizamubera we n'urubyaro rwe, kuko yarwaniye Imana y'ishaka, agatuma ntarimbura Abisiraheli. Haleluya, haleluya. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Munyemerere ubika umutwe wawe. Aho wirigwa warwanira Imana ishaka. Mubo mukorana wabera Imana Feniyasi. Subiza amaso inyuma, ibyo kukwica byari bihari. Reka kureberera abanyabyaha. Mu gihe cyawe haguruka utabajije. Mu gihe cyawe haguruka ukorera Imana. Muhaguruke dusenge. Turi ku ntego y'ijambo ivuga ngo kugira ishaka mu murimo w'Imana, Imana ikagushigikira. Iyi Mana tuyirwanira ishaka. Ko mutari kunsubiza? Iyi Mana tuyirwanira ishaka. Oya, iyi Mana tuyirwanira ishaka. Hagarara aho abandi bananiwe guhagarara. Kora ibyananiye abandi. Ijuru tujyamo ntabwo ari ivangamutungo. Wireba ku bandi, hagacira iby'Imana yakoze. Mu gihe cyawe uhaguruke. Wari kugwaho Satani yari yaravuze ngo uzawe, Imana irahakurenza. Tugiye gusenga buri wese azamuye amaboko. Tubwire Imana ngo dushoboze kukubera Feniyasi. Dushoboze kukubera Feniyasi. Abasambanyi tubabwize ukuri, abaroga tubabwire ko bazarimbuka. Dushoboze kukubera Feniyasi. Abarara mu tubyiniro tubabwire ko bazarimbuka. Mureke tubere Imana Feniyasi. Data mu izina rya Yesu, uri Imana ihambaye, uri Imana ikora. Kera bakwiringiraga bari mu mahoro, tugufite ntitwifuza undi murengezi. Mana ya Aburahamu, Isaka na Yakobo. Imana yumva, Imana ikora, Imana itabara. Twagiye tubona ineza yawe, waturinze bwije, uturinda bukeye. Twahuye n'ibyo kutwica ntibyatwica. Abadayimoni baraduhagurukiye, uduhagararaho. Waturwaniye intambara tudashoboye. Ba Baraki bashatse kuduheza mu kibaya, bashatse kuduheza mu kibaya. Ba Baraki bashatse kuduheza mu kibaya, bashatse ko tudatera intambwe. Uraturwanirira. Turakwinginze, tuzigere wicuza kuba wararinze aba bagabo. Tuzigere wicuza kuba wararinze aba bagore. Tuzigere wicuza kuba wararinze aba bakobwa. Turashaka kukubera Feniyasi. Turashaka kukumara umubabaro. Turifuza ko ibyago byava muri iki gihugu. Tugukuriye ubwatsi. Tobesafe na gerenetari. Amaboko yacu azagukorera. Tugukomeye mu mashi, tugukomeye mu mashi. Tukuvugirije impundu, tukuvugirije impundu. Imana irambwiye ngo buri wese wemera ko ari umunyantege nke, Imana imuhaye imbaraga ziruta izo yari afite.
Imana iravuze ngo nibyo koko muri kuyikorera mu gihe kibi, mu gihe kigoye, mu gihe kikakaye, mu gihe cya nyuma, ariko Imana iravuze ngo nimuhumure ntabwo muri mwenyine muri kumwe. Mbanihaye dobene centre de taille de son état. Buri wese uri mu iri teraniro imuhaye imbaraga zo kunesha ibyaha. Imana iravuze ngo buri wese imushoboje gukora ibyananiye abandi. Imana iravuze ngo muhaguruke mukore, yiteguye kubashigikira. Mureke la dodrene cyagambire kuri buri wese izagikore. Imana iravuze ngo nta na kimwe yavuze itazasohoza. Buri wese Imana iramukunda. Mwirinde ibyaha kandi mutera intambwe, Imana izabana namwe. Imana ikijije abarwayi. Mbonye hari abantu bari kuruka amarozi, mbonye hari abantu zevonedra de tare rezoneda, imbere yabo hari umwijima, ariko mbona marayika azanye umuco. Mana twakiriye umuco, buri wese niyakira umuco akomera Imana amashi. Twakiriye imbaraga zo kunesha, twakiriye imbaraga. Turashaka gukora ibyananiye abandi, turashaka guhaguruka abandi barangaye, turashaka gukora nk'ibyo Feniyasi yakoze, turashaka kubana n'Imana uko Feniyasi yarwaniye Imana ishaka, Imana ikamuha amasezerano. Turifuza gukora maze ukaduha amasezerano. Tugukomeye mu mashi, tukuvugirije impundu, urakabyara uragaheka, ntituzakuvaho none n'iteka ryose. Amen.